Imyaka 2, 3, iki tumutore ku gipfunsi. Ku gipfunsi. Mujye mumuririmbire sasa. Banyagakenke, muri hehe? Muri hehe? Turi hano, turi hano, turi hano, turi hano bacu murakunda, abanyamakuru bacu turabemera, tangira amakuru ku gihe we. We mukore, ushyiremo imbaraga. Gusa ni ukuvuga ngo Abantu babone bagatanga ejo heza, bazatanga ejo heza. Yewe. Ejo heza rero mwatwe Bari hehe, mana? Natwe mu karere ka Watanze Gakenke. mituweli wowe? Narayitanze cyane, 9000. Mfite umugore n'umwana umwe, mfite umugore umwe n'umwana umwe, natanze Wowe ibihumbi watanze icyenda. mituweli? Mbere cyane, mbere cyane, twivuriza kuri mituweli, twiteje imbere duturutse mu matsinda. Mu karere ka Gakenke nta n'umwe utaratanga mituweli. Mwese, mwese mwatanze mituweli? Mu murenge wa Cyabingo twiteje imbere. Iyo udafite ubushobozi, itsinda rirakwishyurira, tubamo. Tuba mu matsinda, iyo udafite ubushobozi bwo kwishyura mituweli. Ubundi kamaze nkubaze, iyo bavuze minisitiri wumva iki wowe? Minisitiri w'ubuzima, w'ubutegetsi, w'iki? Iyo uwo ari we wese wumva iki? Numva minisitiri Reka tuvuge uw'ubuzima, we wumva iki? Njyewe iyo numvishe minisitiri w'ubuzima, ni minisitiri ushobora kuba yaturinda, akatwitaho, akatumenya igihe cyose dushobora kurwara, akaturinda indwara nabi, akaturinda. Akatugira inama yo kwishyura mituweli ku gihe neza kandi vuba. Kumvaga n'amakuru kuri ni radiyo iduha amakuru ku gihe. Reka twumve, reka twumve. Ibaga iri mu kazi. Shyiramo twumve. Akaradiyo ka mbere. Shyiramo akazi, ikibazo, shyiramo akazi, shyiramo akazi ki twumve kwanza. Kumvaga n'amakuru ku gihe. Shyiramo akazi ki Dore kwanza. ngaka akaradiyo twa dukoresha. Shyiramo akarimbo twumve. Umva, iyumvire gusa, twongereze. Yes. Hit Music Station 102.3. Kiss FM turayikunda cyane, radiyo Rwanda turayikunda cyane. Perezida wacu turamukunda cyane, Paul Kagame turamukunda cyane, nta mutima mubi na Satani, nta n'umwanzi wadutera igihe cyose. Zadusuhurize na P7 kuri Radiyo Rwanda, udusuhurize na Pasikari Nyangwi, bose, abo bose turabakunda, na Koreta turamukunda. Na Koreta. Bose turabakunda, za Agiseri Rugangura mu makuru y'imikino turabemera. Umwanya mu mwanya nande kubona uri kumwe n'umunyamakuru wacu, kandi turamukunda cyane, uzamudushimire cyane yuko aduha amakuru ku gihe kandi tukishimira ibyo akora, turamukunda cyane. Mwembere Florent ushimiye umunyamakuru ku gihe, umunyamakuru aduha amakuru ku gihe kandi akora ibyiza byose bidukwiriye. None se mu karere ka Gakenke mubaze mudushyireho akaririmbo mujya muririmba kugira ngo n'ababakurikiye mu karere ka Dukunda Gakenke cyane mu buzima. Baze mushyireho akaririmbo kamwe mugatere, tugatere twuba. Muzehe wacu Paul Kagame, Paul Kagame turamukunda cyane, itangazamakuru ryacu turaryemera cyane, turarikunda, turaremera cyane, turamutora Paul Kagame. Paul Kagame musaza. Tuzamutora. Tuzamutora kandi tuzamutora 100%. Oye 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 oye! Yes, ikibazo turi kubaza ni kimwe. Ha. Habuze iki ngo muzehe tumutore atuyobore indi myaka 100? Oya, buriya barimo barabyigaho. Ntabwo dukeneye imyaka 5, imyaka 5 wewe. Imyaka 5 ntabwo twicara, dukeneye imyaka 100, imyaka 100, 100. Muzehe yaravuze. Imyaka ibaho yose tugomba gutora 100%. Twe Paul Kagame turamukunda cyane, yaduteje imbere, aduha mituweli, aduha amashanyarazi, aduha gira inka, aduha amata dukeneye yose. Paul Kagame tugomba kumutora igihe cyose. Njye Nirembere Florent nemeje ko tugomba gutora perezida 100%. Perezida Kagame. Perezida Kagame, reba iterambere tugejejeho, aha harakeye. Uriya muhungu na foto hariya ahantu tubabwiye ngo Perezida Kagame. Kuvuga ngo turamutora imyaka 2, 3, iki tumutore ku gipfunsi. Ku gipfunsi, mujye mumuririmbire sasa. Banyagakenke, muri hehe? Muri hehe? Turi hano, turi. Tumutore. Ni uwacu, ni uwacu. Aha, nk'uko mubyumvishe, abaturage bari aha ngaha twari turimo tuganira bameze neza. Ubwo bameze neza, biragaragara ko n'igihugu nacyo kimeze neza. Rero icyo twabwira abadukurikiye, nk'uko mubibona, aha ngaha ibintu ni sawa, ibintu ni salama, ibintu bimeze neza. Dukomeze dushimire abaturage b'aha ngaha, kuko ubona ko bayobotse icyo bitwa umurimo. Umuntu arakubwira, akabwira ati: "Jyewe natangiriye ku mafaranga 10,000, none nuzuje inzu ya miliyoni zirenga 15." Ni igikorwa gikomeye, igikorwa cy'indashyikirwa. Nawe utwumva, uduteze amatwi, ushobora kubigeraho wakuye amaboko mu mufuka ugakora. Tubwire abaturage ngo nimukure amaboko mu mufuka mushobore gukora, kuko imirimo iteje rubanda imbere, nta kidasanzwe. Mukomeze mudukurikiye, mukomeze mudukunde, mukore subscribe, s'abonner. Aha Finance, Sacco Finance, ushaka amafaranga udusanga kuri sitasiyo ya Kinyinya, ku muhanda ujya mu Birembo. Twandikire muri comment tugurangire, duhe comment, like, kore s'abonner. Nuko birangiye aka kazi kaya masaha.